Kaga umujisha itare na wale
muhanuzi buvuga ibya yasi yindi reka tubuvuge amanywa va kumugaragaro ubutayo n'umutarwe bizanezerwa ikidaturwa kizishima kandi kizarabya uburabyo nk'ubwoko bw'indabyo z'amarisi zitwa habasereti buzarabya uburabyo buzishimana umunezero n'indirimbo bazareba ubwiza bw'Uwiteka n'igikundiro cy'Imana yacu bazareba ubwiza bw'Uwiteka n'igikundiro cy'Imana yacu mukomeze amaboko atentebutse kandi mukomeze amavi asukuma akadandabirana mujye mubwira abafite imitima itinya muti nimukomere mwitinya uzi impamvu nuko umunsi umwe Imana yacu izaza izaza ifite ingororano imirimbo, imirimbo, imana.
barika hagarara Babiri mana isuri ya wa mupaka zumena ya rafite Babiri mana ya tuwa marie Niyo mani duwa mahoro Babiri mana itatura ya vera mumasekuru zayu wachio Babiri mana tisa Babiri mana itukunda Hiyo mana ni tisa Hallelujah, now I'm Uyaka. Now, oh, Walu kutwaye jari vilatie. Yesu wakukaye, kaka uti wafuse. Siwawe wafuse. Yesu wekile, wakumitie. Hey, alawibonye Yesu. Iya chichika. Ashinguri shumumu nagara imira awa kujenzaga Arahaguruka fati jambo maze arakuvugira Ntabwo ari wowe wavuze ni Yesu akuvugiye Ntabwo ari wowe wavuze ni we wahabaye Ntabwo ari wowe wavuze ni ntare yo mu muryango wa Yuda Haleluya si wowe ni Yesu wenyine Ayi na undi wakuvugira uretse Yesu wenyine Ntabwo undi wavuze si wowe Ayi ni Yesu wenyine Ayi ni we ni Yesu wenyine Ntabwo undi wavuze si wowe wavuze ni Yesu wenyine Wawe wafuze
amaraso unyote amaraso amaraso Bye.
mitima yanyu kugira ngo mukomeze nabandi uri soko y'ibyishimo Azawa hambagara, Azawa hambagara, Azawa hambagara, yeah.
mico azaba hamagara maze bitare. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Batangiye muri 45 ariko rare yishuri ry'abana bo ku cyumweru batangiye ari abana 16 none nabaririmbyi babagabo n'abagore abasore n'abakobwa 128 Imana ishimwe ko yagura umurimo wayo korari Shalom turabakiriye kuri stage mukomere Imana amashyi tubakire muririmbe indirimbo nziza indirimbo umwuka wari yabahaye murebe indirimbo ifite ibice bigufi Come on.
nituwasha kuyoba Kana Ni wowe muyobozi Niwo mujanama Ni wowe mujanama wacu Utuyo horitira Igana mwijuru nituwasha kuyoba Ni wowe Ni wowe muyobozi Chizwa na ogusa, chizwa na ogusa,
cyane barakoze cyane korali Horebu kuri stage twakiriye korali Holy Nation Holy Nation iyi ni korali yitwa Ishanga Ryera baraturuka muri paruwasi ya Gatenga turabakiriye turabakiriye korali ririmba yuzuye umunezero n'ibyishimo mwihute mwihute muririmbe abacuranzi mugorore izo nanga musikubitemo neza amavuta amavuta ya Yesu turayumva ikawicyo twateranye Imana ifata umushumba uragira intama ikamugira umwami Thank you.
ubikora n'urukundo Mana we Mana we imirimo yawe niyo kwisengwa Kuzukura byose Ubikora byose biratunyura Mana we Mana we imirimo yawe niyo kwisengwa Kuzukura byose Ubikora byose ubikora n'urukundo Urera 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 Mana we imirimo yawe niyo kwisengwa Ubikora byose biratunyura Abanyuzwe n'imirimo y'Imana tuyikomera amashi menshi cyane Amashi menshi kwa Yesu Dusubije amaso inyuma Twibutse ibyo wadukoreye Mana we Dusubije amaso yacu inyuma Twibutse imirimo y'intoki zawe Mana we wagize neza Mana we Tubuze ibyo kurya waratugaburiye Ushimwe Ubutayu waduhaye amazi Amazi meza Twigeze tuburinda kwambara Twararwaye Nitwishimize n'inyota Ubutayu waduhaye Waduhaye amazi meza Twigeze tuburinda kwambara Dusubije amaso inyuma Haleluya Twibutse ibyo wadukoreye Mana we Wadukuye mu isayo y'ibyaha Uduha agakiza Kandi icyo gihe uduha umwuka wera Iyo ni imirimo yawe itangaje Kandi kubimenya birakomeye Uri Imana nziza yo kwizerwa Ababyeyi wabahaye kubyara baraheka Abari bashonje warabagaburiye Abari bambaye ubusa warabambitse Waduhaye amahoro yo mu mutima turayagendana Waduhaye ibyiringiro by'agakiza turabifite Iyo turyamye tuba tubifite Tugenda tuba tubifite Imana ishimye cyane Himbazwe mwami w'abami Imana ihimbarizwe muri iri teraniro Twararwaye Tubuze ibyo kurya waratugaburiye Imana ishimye Ubutayu waduhaye amazi meza Twigeze tuburinda kwambara Twararwaye Iyo mu bitaro Tubuze ibyo kurya waratugaburiye Uhimbazwe uhimbazwe Ubutayu waduhaye amazi Yatwishwe n'umwuma Twigeze tuburinda kwambara Mana waraturengeye Ariko mana we waraturengeye Cyane tugoswe n'akaga gakomeye Mana waraturengeye Haleluya Mana we Mana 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 waraturengeye Itorero ryacu Yesu we wararirengeye Ariko mana we barakoze cyane dushime Imana yabahamagaye tuyiha amashyi menshi Imana yaraturengeye kandi ikomeje kuturengera ndabizi neza muri iri teraniro hari abantu Uwiteka yarengeye mbese murahari munyikirize muti amen Imana ishimwe bafitiye amakuru avuga ngo
umunsi wa Pentekote usohoye bose bari bari hamwe mu mwanya yewe we mwakoze kuza Pentekote bisaba guterana nagira ngo Pentekote bisaba guterana nagira ngo twakire umushumba w'ururembo rwa Kigali uyu ni umwanya twakiriye uyu mushumba wacu dukomere imana mashima yamuhamagaye tuyishimire cyane iri teraniro ndabizi riramunezeza kandi uyu mwanya icyo gukora arakizi imana imuhe umugisha karibu mushumba nibakwikiriza cyane haleluya torero haleluya Pentekote nziza amen biranejeje cyane kubona abana b'Imana bateranye nkuko duteranye dutya murasa neza muraberewe mwamba y'ubwiza bw'Imana ndagira ngo mumfashe dushimira Imana yabahaye ubwo bwiza iyo mana tuyongera amashyi n'Imana itura abantu imitwaro y'ibyaha yarangiza ikabuhagira ikabakuraho n'ico ryabyo ndetse ikabasiga ikabanogereza bakayagayaga bagatagata bagenda bakagenda basa neza bariho ubwiza bw'Imana ubabonye wese akavuga ngo aba bantu batandukanye nabo dusanzwe tubona Imana yacu ishimwe turagira ngo duhane ikaze twakirane duhane ikaze ibintu biriho bibera hano ni byiza biraryoshye birashimishije umuntu yakomeza akareba ukuntu amakorara azamuka ndamanuka basimburanwa hano baririmba abantu bagakomeza bakumva ariko Imana yaduteguriye niyo yuzuye turumva indirimbo nyinshi zishoboka z'amakorali menshi yashoboka kandi turaza no kumva ijambo ry'Imana ryinshi amen rero biradusaba kugerageza gufata uyu mwanya tukawukoresha ukuri nubwo bigaragara ko ugenda uducika cyane rurembo rwa Kigali rugizwe n'amaparuwase 12 byari kuba byiza iyo ngenda mpagurutsa buri paruwase imwe nkerekana mushumba nkerekana abakozi bayikoramo nkerekana abandi bayirimo ari abari mu kiruhuko cy'izabukuru ari abanyamuhamagaro nkerekana na korali zaturutseyo ariko umwanya nturi budukundire icyo ngiye gukora ngiye kubabwira amazina y'amaparuwase dufite mu rurembo rwa Kigali hanyuma nze kubasaba abakristo abaririmbyi bayaturutsemo muze guhaguruka paruwase 12 zifite amatorero 160 ntabwo twakwakira buri paruwase ngo bikunde aha turi ni muri paruwase ya Gasave yobowe n'umushumba Binyonyo Mutware Jeremy kandi baturanye na paruwase ya Gihogwe yobowe n'umushumba Nihaba Jean Paul
agaturana na paruwasi ya Muganza iyobowe n'umushumba Nshuti Raguma Jean Baptiste bagaturana na paruwasi ya Muhima iyobowe n'umushumba Gershom Ndahimana dufite kandi hano na paruwasi ya Kimihurura iyobowe n'umushumba Sebugorore Henry kagira paruwasi ya Kinyinya iyobowe n'umushumba Theoneste aha kandi turi kumwe na paruwasi ya Kayanga iyobowe n'umushumba Hakizimfura Shadrack turi kumwe na paruwasi ya Kicukiro iyobowe n'umushumba Mutima Jonathan paruwasi ya Kabuga nayo iri hano iyobowe n'umushumba Kagabo Alphonse paruwasi ya Gatenga nayo irahari kabiyobowe n'umushumba Kanamugire Theogene hano kandi turi kumwe na paruwasi ya Remera iyobowe n'umushumba Gatanazi Justin aha kandi hari paruwasi ya Nyarugenge iyobowe n'umushumba Valentin Rurangwa izo paruwase uko ari 12 zifite amakorali yaje aziserukiye ndagira ngo nsabe amakorali yaturutse muri ayo maparuwase n'abakristo bahaturutse n'abashumba b'amaparuwase navuze amazina bahaguruke tubakire tubiyegereze dukomera imana mu mashyi cyane dukomera imana mu mashyi cyane navuze abashumba b'amaparuwase n'abakristo bayaturutsemo mu kanya ndaza kwakira abandi bakozi bakorera muri ayo maparuwase ndagira ngo mudusuhuze rimwe kabiri gatatu munda mukanya ya haleluya mwongere irindi rimwe haleluya mwongere nanone gatatu Amen. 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 Ayo maparuwase nari maze kuvuga abayobozi afite abayobozi bayoboye amatorero abashumba n'abavuga butumwa bayoboye amatorero 160 tukagira abashumba bari mu kiruhuko kizabukuru tukagira nabashumba ndetse nabavuga butumwa bari mu muhamagaro ndagira ngo kuko buri mushumba wa paruwasi ayoboye nubundi torero muhagurukane bashumba ba paruwasi ukaba n'umuyobozi w'itorero ryo kukicaro uhagurukane n'abakozi b'Imana mu bana muri paruwasi baba bafite inshingano zo kuyobora baba bari mu kiruko kizabukuru baba abari mu muhamagaro bakozi b'Imana muhaguruke namwe musuhuze ubwoko bw'Imana buteraniye ahanda ukomere Imana mu mashyi dore abagabo dore abagore Imana yahamagaye Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha nimudusuhuze mu izina rya Kristo Yesu gatatu Amen Imana ibaho umugisha ndagira ngo kandi twakire abo turi kumwe muri iki giterane mu buryo bw'ikoranabuhanga baba abadukurikiye cyangwa abo turi kumwe mu giterane biciye kuri YouTube channel itorero ADPR baba abari kuri radio y'itorero Life Radio baba abadukurikiye binyuze no ku bindi bitangazamakuru turagira ngo namwe tubiyegereze tubahikaze ahangaha ndibwira nta nshidikanya ko turi kumwe n'abashyitsi
baturutse mu zindi ndembo baturutse mu yandi matorero ariko bamenye iki giterane banezezwa no kuza kubana natwe turifuza namwe kubakira no kubaha ikaze aho muri urarambura ikiganza gusa hanyuma abari muri riteraniro twese tukubwire ngo tuguhaye ikaze mushyitsi uri hano waje muri iki giterane rambura ikiganza tukwakire byonyine yego imana ishimwe turababona muri benshi cyane dukomere imana amashyi yaturarikiye abashyitsi badukunda baje kubana natwe muri iki giterane imana ibaho umugisha cyane turanezerewe ku bwanyu muri iki giterane turi kumwe n'umuyobozi wungirije w'inama nkuru y'itorero Madame Pascazi ari kumwe n'umutware we ndagira ngo bahaguruke mu myanya yabo baratera intambwe eshanu bigira imbere gake bagere kuri iriya tapi y'icyatsi kibisi hanyuma barambura ibiganza basuhuze abarahangaha nama nkuru y'itorero nirwo rwego rukuru uyoboye itorero akaba ari umuyobozi wungirije w'inama nkuru na dusuhuze mu izina rya Kristo Yesu murakoze cyane imana ibahumugisha ndagira ngo kandi muri iki giterane babwire ko turi kumwe n'abayobozi b'itorero ryacu torero ADPR barangajwe imbere n'umushumba mukuru umushumba ndayizeye Isaï bobo ndabarushya mbasabe batera intambwe baze basange hano kugira ngo mwese n'abari hariya mubarebe hanyuma mbababwire mubarebe babasuhuze namwe mubikirize batera intambwe baza turashimira imana baze bose baraza bose baraza bose mushumba mukuru wungirije muyobozi ushinzwe abakozi n'ubutegetsi muyobozi ushinzwe imari n'imishinga ndetse nabo bashakanye baze hano noneho babaramutse ese mwamfasha tugashimira imana mumfashe dushimira imana kubw'abayobozi b'itorero ryacu itorero ADPR birashoboka ko ari ubwa mbere waba babonye cyangwa ubonye umwe muri bo niyo mpamvu nifuje ko bose baza hano hanyuma kandi bakabibwira reka mpereka umushumba mukuru w'itorero hanyuma aragenda aha n'abagenzi be batwibwire Yesu ashimwe cyane murambure ibiganza dusuzanye mu izina rya Yesu Pantekote nziza haleluya dushimiye imana cyane ku bwanyu reka na madamu basuhuze haleluya haleluya ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo nitwa mushimiye imana rasheri imana iduhana umugisha haleluya Yesu ashimwe cyane haleluya ndabara mukije mu izina rya Yesu. Haleluya. Pantekote nziza. Haleluya. Yesu ashimwe. Haleluya. Nitwa Gatesi Vestine na umuyobozi ushinzwe abakozi n'ubutegetsi muri ADPR aba mu Kristo itorero rya Ntora muri Paruwasi ya Gasave Imana iduhane umugisha. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah. Nitwa Valentin Kamayirese. Rumutwarewe. Hallelujah. Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Beatrice Wizeyimana. Ndumuyobozi ushinzwe imari n'imishinga by'itorero ADP. Ndi umukristo ku itorero rya Nyakabanda Paruwasi ya Muhima. Mbifurije Pentecote nziza. Hallelujah. Amazina nitwa Siriake Musenga Rurema. Ndi umutware wa Wizeyimana Beatrice. Rira torero asengeraho n'ibyo tubarizwaho ibindi bisigaye Kristo duhana umugisha. Amen. Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, ashimwe cyane. Twaje kuramya Imana. Twaje kwishimira impano y'umwuka wera. Hallelujah. Yagaze nagira ngo tukomere Imana amashyi tuyishimire iki giterane cyiza n'abicaye mwese nimuhaguruke uyu ni umunsi mukuru turabifuriza mwese Pentecote nziza ururembo rw'umujyi wa Kigali hamwe n'itorero ADPR baduteguriye igiterane gifite intego ivuga imbaraga zo guhamya Yesu Isi imbaraga ziri mu itorero muzamura ibiganza dushime Yesu nyiri itorero tumuha amashyi menshi Yesu Haleluya turabashimiye kuza muri benshi kuba mwaje kare muzindutse kugira ngo turamye umwami wacu ni igiterane mpuzamahanga ni igiterane kigiye kunyura ku mbuga nkoranyambaga z'itorero ryacu ADPR Rwanda kiraza kuhanyura kuri Life Radio turi kumwe n'abanyarwanda benshi muri iki giterane muzamura ibiganza dushima Imana mu isengesho worship team bakomeze bahimbaza Imana Mana turagushimiye cyane turagushimiye iteraniro ryiza turagushimiye ko umwuka wera ari gukora turagushimiye ko wadukunze urukundo rukomeye urwa rukundo rwatumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwa ubugingo buhoraho uduhaye umugisha wo guteranira hamwe turi hano muri stade turi hano mwami turashaka kumva imbaraga z'umwuka wera zirimo zigendagenda amakuru y'ijuru dufite nukuri hano hantu turagushimiye cyane ijambo ryawe riratubwira ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira kandi muzaba abagabo bakumpamya i Yerusalemu i Yudeya yose i Samariya no kugeza ku mpera y'isi turashaka izi mbaraga imbaraga zo kuguhamya imbaraga zo kuvuga imirimo yawe turashaka izi imbaraga turi muri iri teraniro turasengera abagabo n'abagore abasore n'abakobwa turasaba izi imbaraga z'umwuka wera izi imbaraga zimanutse ibintu byose birashoboka bibiri iratubwira ngo umunsi wa pante turasengera abakozi bawe abaririmbyi wasize amavuta bagiye kuririmba shanaste imbaraga zo kuririmba imbaraga z'indirimbo Paulo na Silasi barimo basenga bararirimba imbaraga zirabyumva miryango irakinguka turagushimira turagushimira aba baririmbyi wahamagaye kugira ngo baguhimbaze turagushimira abashumba bari muri iri teraniro turagushimira abigisha turagushimira abashyitsi n'abasangwa abari mu Rwanda abari mu mahanga abari mu bihugu bitandukanye turabasengeye bose ngo umwuka wera dusanga hano asanga n'abandi hirya no hino u Rwanda rwacu rugira umugisha igihugu cyacu kigira umugisha kubwira iteraniro miryango yacu igira umugisha kubwira iteraniro
indwara zikire ibitangaza bimukoreche ubatiza abantu mu mwuka wera turakwizeye mwami tugukomeye maki tugushima cyubahiro n'ubutware n'ubushobozi n'ibyawe izina rya Yesu amen Shora,
Yagira ngo tubihomye Ntabyanone Nta nibizaza Byazananya Na Yesu Hallelujah Yeah.
bafite umwanya munini imana ibahereza umugisha dukomeje kwishimira cyane abo turi kumwe kuri Life Radio mwiyumve mwikaze abari mu karere ka Kayonza turabakiriye mwese abari Kayonza muri iki giterane mwiyumve mwikaze nabari mu karere ka Nyagatare na muri ruriya rurembo rwa Ngoma Ngoma turabakiriye kuri Life Radio muradukunda cyane tubahaye ikaze cyane korare umwanya nuwanyu imana ibaho umugisha mwishi iyo hare rurira uraniyi nigira iki niba wumvishije byuhita uyivuga mani shimwe cyane mukanya iyi kolare iraza guhita ikurikirwa na kolare itabaza uko muri kubona biri kugenda niko bikomeza kugenda igice cy'anyuma cy'indirimbo bakiririmba indi kolare yahageze kandi kubera ko iteranire online bidusaba yuko nta mwanya n'umwe utakara buri mwanya wose agomba kuba harimo ikintu kiri kuvugwa niyo mpamvu twifuza umwete ibyo dukora byose tubikore vuba imana ibahereza umugisha nkakora ritabaza nubwo nayo yabiri hafa hangaha irimiramye imana ifatanije nira hangaha biraza kudufasha kwihuta abacuranzi kandi bajye baza mbere bacuranzi bajye baza mbere kugira ngo bahite bazamura indirimbo abaririmbyi bahite baririmba imana ibahe umugisha mwakoze cyane mwakoze cyane
iteraniro ryose mushimire ko rarirangurura twakiriye kuri stage kunari tabaza baraturuka muri paruwase ya Muganza aho ngaho ni Norvège itorero rya Karama imana yabahaye umugisha ukomeye tubakire ko rarirangurura mubakire n'amashyi menshi Imana yabahamagaye izi mpamvu Imana yabahamagaye niyo kwizerwa icyo yabahamagariye no kugikoriza gikora umurimo wayo irawushyigikiye mufate mikrofone mukoresha iminota yanyu neza abacuranzi mwegere ibyuma buri wese cyazi gucuranga agifate Imana ibahaye iteraniro rinini nimuhimbaze Imana muririmbe imitima y'abantu bose baraha banezererwe abantu bose baraha bishime twakiriye kandi abadukurikiye bari mu karere ka Huye abo turi kumwe kuri Life Radio abo turi kumwe kuri YouTube channel bo mu majefo ihuye mu karere ka Huye inyabishindu hariya imuhanga namwe turabakiriye abo mu Ruhango turabakiriye turabakiriye bikamonyi mu karere ka Kamonyi turabakiriye mwiyumve mwikaze twakiriye abantu turi kumwe bo mu rurembo rwa Gihundwe aho ni burengerazuba Imana ishimwe niho umurimo w'Imana watangiriye mu itorero rya Deperi umurimo uraguka duha Imana amashyi umurimo waragutse Imana ishimwe cyane Imana ihabwe icyubahiro uyu mwanya nuwa korari itabaza Bibiliya nzira nzira ituye
Mashi yarakwiriye ngo dushimire korari tabaza twakiriye korari kinyinya kinyinya bamaze kuhagera tubahaye ikaze iteraniro mwese mubakire korari kinyinya mufate mikrofone mucurangira uwiteka muhimbaza imana iyi ni korari yatangiye umurimo w'imana Mujumbi chimwe magana chenda na mirongu nani na katanda tu. Nubu bakomeje umurimo w'Imana. Nta gucogora. Iyi korari yafashije abantu benshi cyane. Mu myaka yashize. Iyi korari ni igicumbi cy'umwuka wera. Turabasabira umugisha. Muzamuke bagabo mwambaye neza. Muze muririmbira Uwiteka. Yemwe badamu mwakoze kwambara neza. Muririmbira Imana muri iki giterane. Twakiriye kandi abantu turi kumwe bo mu rurembo rwa Muhoza ndetse na Gicumbi. Aho ni mu karere ka Musanze, Rulindo, Gicumbi, Gakenke na Burera. Abo turi kumwe mwese muri iki giterane. Mwiyumve mwikaze. Imana ishimwe mufate mikrofone iminota yanyu ine murayifite dusaba kandi umuntu ufite imodoka ya Toyota Corolla RAB 77E na Toyota Corolla RAE 786 na Yaris RAG 347 na RAG 733 bagiye gutanga inzira imana ibahereza umugisha korare kinyinya uyu mwanya nuwanyu saba aba muri protokole kubera ko hano hose huzuye mubwire abantu barimo baza hano haracyari mwe imyanya muri iki gice cyo hirya abariho mujyana
abo bantu bose ndi kubona bari kuza hano hari cyari mu imyanya ahangaha ndabona huzuye Para adorar, ele é o que me tatuou.
Imana ishimwe cyane dushimire korare kinyinya barimo baravuga ngo mwuka wera ngwino twakiriye korari horebu yo muri paruwase ya Kimihurura mukomere imana mashimushimire imana iyi korari horebu yatangiye umurimo w'imana mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo inani na karindwi n'ubu baracyakorera imana turabakiriye turabishimiye muri iki giterane cyiza mufate mikorofone abacuranzi buri wese afate icyuma curanga muhimbaza imana muri iri teraniro twakira abakristo bose bo mu rurembo rw'umujyi wa kigali turi kumwe kuri life radio ururembo rwa kigali mu karere Yeah.
manuka manuka nuko wiretse wa mugabo wadumukaye manuka nuko wiretse nazaro nitudo Manuka! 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 Manuka!
Kongere dushimi imana kubwa korari impanda. Bene data hano hari iteraniro ryiza. Imana irakomeye. Iyi mana mwanyemereye mukayiha mashini mpundu kubabyeyi. Yipane kote ni nziza cyane. Twakiriye korari isezerano. Iyi ni korari yaturutse ku itorero rya Kabuga ni muri paruwase ya Kabuga. Muzamuke mujye kuri stage muhimbaza Uwiteka. Dushimiye Imana yabahamagaye. Ni korari ifite amateka akomeye. Batangiye muri 89 ari abaririmbyi batandatu. Kuri ubu ni abaririmbyi 124. Ni na korari ibyara abashumba kugeza no ku rwego ibyara n'abaregionale. Umushumba wanyu w'ururembo rw'umujyi wa Kigali ni korari yayoboye. Buriya abashumba baba bashumba barabanjije kuyobora amakorari kandi n'ubu baba bakiyayobora. Turashima Imana kubw'iyi korari. Mushumba wacu ururembo yayoboye akabera president. Korari isezerano mukomeze muhimbaza Imana. Ya minota murayizi. Abacuranzi nibazamura indirimbo. Iteraniro ryose rinezererwe ku bwanyu. Imana ibahe umugisha. Thank you.
Simukuru ba witeguye kugira ngo baze bahimbaze Imana muri iki giterane cyiza
Kurari amahoro turabakiriye tubahaye ikaze kongera kwakira abo turi kumwe kuri Life Radio muri benshi cyane no kugira tukeshano nabonye muri benshi kuri iteraniro muri bihugu bitandukanye mu migabane itandukanye mukomeze muryoherwe n'iyi Pantekote mu minota micyaya twakira Konari Shalom yo ku itorero rya Nyarugenge muri uwo mwanya turi gutegura ikindi gice tuza kwinjiramo umushumba w'ururembo aza kutuyoboramo nagira ngo uyu mwanya uri ikaze Konari amahoro dukomera Imana amashyi tuyishimira Imana ibahe umugisha muhezagirwe
Jesus.